Urucumu. Aro niko sha warusenzi. Oya nyumva nyine nyuwe banzu nyumve ntega amatwi. Biro Manu we ntega amatwi reka kumbwira ubwo bugambo bwawe niko warucucwe weho nyine ngende kukubwira. Ase kuki mamagara ndi hawe? Ase mani kuki uri murankupa wo? Kuki uri murankupa? Ndagukupa ariko ko mugezeho. Nangiye gusuza mu ntoki. Bigize gute? Ariko se nkubwire Manu. Kuki umfata fake man? Ase ngo ndagufata fake kuko tekaye naguhaye geto yanjye man. Oya ntago ari ikibazo cya geto man. Harubwo nakwishyuze se umusa? Iyo unyishyuza basi ukama n'ibintu birenze. Ese usanze se passe se n'ibivunga. Manu wifate ume passe urumva ubanza uyitake ngo ni marayika yo mwijuru. Ndeka uriya mukobwa uzi we ijwi afite uzi iri kuvuga. Noneho uzi uriya mukobwa noneho se nakoze isura ni sawa cyo ni cyambere sibyo? Manu kwijwi ni terebye. Oya se Manu mvuga mfite ibuye. Umuru passe rw'urucucu ruririmba indirimbo za Bushari. Genda ndakora hano agatangira kuririmba ngo nshobora kuguha nyuko. Zanesa man. Noneho nje ari ambwira ngo nturi indirimbo ambwira ngo ashobora kuma mama. Noneho tekereza igikobwa gifite tatuwaje. He. Hano hanga. Mugongo na handi se ifite. Aha ngaha se ku kibere. Noneho umva se nkubwira ikintu kirese man. Ari mu cyumba hirya. Kiri mu cyumba hirya. Umva se nyine tekereza ko gifite n'inuze ni cyakuyemo amenyo gishyiramo ibiboro bya zahabu. Kirashinyika gutyo nyine arashinyika gutyo ugahita ubona kimeze nk'uruvampire. Yesu. Si ibyo gusereka do yaratoboye aha aha amatwi yose na hano ku mukondo. Aramutse avuye amaraso umubiri wose amaraso yasohoka. Yaripfumuye wagira ngo nakayunguruzo bayungururisha umucanga. Yesu mbega umukobwa. None ubwo none se urumva iyo passe wa Maya ari passe cyangwa ni ikintu ze kikijyana aba yagikura mubona ibyo byose. Tekereza ko kimwe ni fege. Amwe fege? Noneho yinjiye muri geto yanjye abashyizeho akambere akakabiri akagatatu ngira ngo wenda ari kwicimira kwa kundi umuntu abanza gucana wood mu nzu hamere fresh ipaki yayihiritse. Ariko rero njyewe nanjye wambwiye umuntu utagoye nge nguhuriye. Ibyo no muri passe naguhaye. Oya ariko Manu washaka se umukobwa utagoranye? Ntago yaragoranye nyine n'ubu ngubu ntago agoranye. Ariko noneho rumeze nk'intare cyakurira mu nzu. Nukuvuga ngo ubwo ngubwo usohokeye aho. Shabyihore noneho tekereza ko natangiye gufata kwaje kwa pura kigata kinyi kikaba aricyo kinyigereza. Ajya rwana nshaka kujya hejuru kikigira hejuru. Ndavuga ati iki kintu cya mitana. Umva reka mwereke. Sobora nyaranga gatahe. Ndatahira koko. Mbese arubwo wamwishyuye se? Ntabwo namwishyuye ariko urumva imbaraga zanjye mba nataka. Uzubwa imitoma mba nabanje nkahera hejuru nkagera kuri hasi. Nyine wateye umutoma udaterwa imitoma uruzi umubwira gahunda umubwira ngo tugende. Injira sohoka nawe bavuga ngo mwe sora nyangara gatigende. Nge namubwiraga ngo urakamarayika. Urumva nkamubwira gatoma keza. Marayika itoboye umukondo. Marayika itoboye amazuru. Ntabwo afite amayugi. Cyo bireba amayugi. Amayugi gusa se. Afite n'ibiboro hano mu ijosi. Nako mu nda. Na hano ku maguru. Noneho nani kariso cyane. Nta kariso cyambara. Reka. Namubaje ati kutambara arambwira atashwe. Sora ishinze. Sora ishinzwe atantanira inzu mwako. Nyine umva ibintu byambabaje. Mutera umutoma ngo ni keza kanjye ahita ambwira ngo ngensa na bure. Ngo usanga bure. Ngensa na bure. Ndi mwiza nka bure. Sora ikigira bari. Sora ubutawe n'ibibazo. Ariko ibi bintu uri muradukorera mwana. None se ninjye? Nimba atari wose ninde wamuje nawe? Nyine ngaho nereta. Umva umuterete wa mbere. Wagiye uzana abakiriya. Urumva? Naguha komisiyo. Nyine akantu ka komisiyo wikibandaho cyane. Nshaka ibintu bita bya pass. Nawe ujye ufata agafunguzo. Ka pass. Kubona ariko. None se ko ubushize ko wanyibye urufunguzo kubizi. Ubu nzambigendana mara nawe nzongera kurubika ahantu uhare hasi. Cangamo nyine nanjye kugira ngo nanjye mucurikire ibintu zaho ngaho. Ngukubite passe. Nguhe nimero ya telefone. Urirwanaho. Ufite phone se? Ngiye nta phone nagendanye. Mwese nimutayigena urumva bigenda bite? Tunyohereze kuri noze kuri nimero ndatanu. Ku buryo tuzihamagara sibyo? Okay. Kirirekura. Ahubwo nani bagiye kubaza, urashaka umuntu, urashaka wo gutereta, urashaka ibintu by'ako kanya, urashaka umuntu mu kugira uyi? Oya, nshaka bya bindi bita bya paso bya. Gato. Ndaguha karaya kajya gahagarara ku muntu, kajya kagera ku kabari. Ni agaseriveri. Nako kangora. Haragora iki se ubundi si mitsingi imwe cyangwa? Ariko ibintu byo gutereta n'ubikiremo. Ndabizi ko nyine binaniriwe. Ibintu byo gutereta kabisa. Nayohereje. Wayohereje. Nyine ubwo nyine ufite protest, ufite ahantu uzamujyana. Sukuniza ahangaha. Aye we. Kiroso ntuzane ibyo gutira. Nimba nyine ubyanze nanjye ubwo nanjye diri yawe. Nawe ndetse ugira ngo wapfura we. Twapfa iki? Nta kintu twapfa. None uyu mushinga ko neza turi kumwe twapfa iki? Umva se njyewe nyine genda ufunge hariya uhita ugira kwa kundi ushyira hariya ku kabuye ubwo naho mukari. Ku buryo uza kuza umenya ibintu biteretse. Nushyira ahandi naho umenye ni ku ibuye nzi. Urabizi. Umwizere ko nyizera man njyewe n'utunota tungahe urabizi n'udusabwa. Nawe ushaka ufata umunsi wose. Hoye umunsi wose uziko n'abandwana niki? No kujya gutya ukiumita nitahira. Sawa rero. Sawa mwana manu. Nabundi sawa mpfura we. Ariko ni inama yanjye yo kwifata buriya nayo ni ingenzi. Zifata nyuma sha. Mwana Kiroso. Hanze hasidiri kuvuza ubuhuha nimutifata murapfa. Nanjye nzahuha. None ubwo se ubwo si ikintu cyitwa indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina zarakaze. Ibyo bizaba biza nyuma. Nyine nzayambashuka ariko nabagiriye n'inama. Si byose? No, umva se. Ubwo agafunguzo gasaga habora. Nari. Bidutwaye iki se? Ariko umva ikintu cyitwa ikirwanisho. Ukibuka? Ibyo ni ibyanjye nari. Sawa. Umva se, uretse kugenda nkubwira kandi kano kamwe. Uraza kwakoropa. Urumva hari ibintu ibi bibiri ngiye kubanza kukubwira mbere yo kuba pasi. Sibyo? Urumva ugiye kujya mu bintu bibi. Ntusibeshye ngo ukore imibonano mpuzabitsina idakingiye. Uretse se ndacyakubwira. Ntuzibeshye ngo wizere umupatiri. Ikindi ntuzibeshye ngo muregeze hanze hasidiri kuvuza ubuha bro. Ubwo manu ubu kugira gutya. Oya buretse uko wagera kose ikindi cya gatatu. Wemere ko ibyo uzakora byose uramutse uteye inda itateganyijwe. Akantu k'indabyo. Inda kabisa aho turi kumvikana kabisa. Ubwo turi kumwe. Bagomba kukugira inama mbere. Ni ya gahunda. Kugira ngo utazagira ibibazo ngo naguhaye ngo agafunguzo ariko sinakubwira ko kagomba gukoreshwa. Si byo se? Kandi umva niba utazi nuko udukingirizo dukoreshwa mwana wajya no kwa muganga bakabikusobanurira. Nabireba ku mbuga. Wanabireba ku online wa mugani wawe. Nibabyigisha ariko online zizewe. Ariko babambwiye ngo nanjye simwe bambwiye umuntu utagoranye. Umva marayika we. Gino ni wewe marayika twakubona. Marayika. Hey! Nasoni. Ngaho ngira no kuba tuziranye ukamuza n'imbwa nkiyi. Ha? Ni munasuhuzanya se mwabuja. Dusuhuzanya. Urumva ariko umutipe utavuze ko ibintu nshingano ze. Ha? Wa mugani. Ha? Maze ngo marayika njeje guhuza ahora nyita marayika. Nabumvaga. Nanjye rege yasohotse nk'umusazi ndahagarara numva ku muryango ibyo ari kuvuga. Urese watubabariye se? Mbabarire mwakoze iki? Mwakoze iki? Wasabye imbabazi weho. Wakoze iki warutwa? Ako reba maze ukagenda ngo uriye nawe wiyemeye. Ngeze ko najyaga kugikora ukambwira ngo ukora iki? Wari kunareta gute kandi Manuel waduhuje. Unareta ute? Si wa mugani ubundi wa mugani ariko nawe wakoze ikosa. Ubundi bajya gutera tute yuzana ivuga icyakugenzaga. Reka noneho nanakubwira. Nta kintu na kimwe uzongera kumbwira nyumve. Ariko ubamuje n'abantu nyine mba nababonye kwanze nanjye uba wisuzuguje kwemera ibyo wambwiye. Nasoni ezira hiri. Oya subiramo amagambo. Subiramo amagambo. Subiramo amagambo bavugaga adahari. Kibasumba. Muri no kunense sema hajya ngo wambwiye sohore njagera. Reka mwereke. Uretse tuzi. Karame. Tuza mwereke. Tuza nkwereke. Noneho nze mbakupite. Noneho mpagaze neza. Karame. Ugenda? Ariko uwa Tupac wo muri gato wamubonye? Aha, reka nze nkwereke ibyo gukorera. None se ego. We ya tatuwaje ndayibonye. Tatuwaje ndayibonye. Ndayibonye tatuwaje. Uzi ibyo kunkorera? Ni kimwe. Tatuwaje ndayibonye. Urakizi? Kinuza. Umwanya nataye. Karame. Mereza. Hano muhereza. Mugira vuba. Muhereza ninjye cyangwa ni wowe se so wamuzanye? Na oya. Mugira vuba. Mereza umwanya nataye. Mereza umwanya nataye. Ese umwanya utaye turi kumwe. Hanyuma rero tubaye mwirirwe rero. Salamu musa. Mwirirwe. Ese kiroso. Goreka Oh, mereza umwanya nataye. Okay. Kiroso ndabona ibintu bikomeye. Ibi ni bishye gihugu. Urasetse. Akoso wenda guhawe ndibona ndagira ngo mumvira ha. Uretse se nyine mbanze mubwire. Uretse mbanze. Ariko ngende ndi kurenga. Mumereze ibyanjye. Uri kunkurira ko. Zana hano mamagane mama wanjye mubwire. Mama wawe. Don't. Egerayo. Nunyanera. Ugakenera kuzana amafaranga 200. Hano abayobozi. Twaye phone y'abandi se? 200. Turi kumwe. 200. None se kibazo. Nubundi ko aguciye 200 kandi n'ubundi telefone iguri waraguze yayi iguze 20,000 muri ntuze ubwo uguze yambaye. Mama urambabaje mani. Hako ntawe urambabaje mani. Tekereza igikobwa nzaniye mani gikuramo ibere kikazimya buji. Ariko nanjye siko njyewe nanjye uzi ukuntu uriya mukobwa umuhuriye mu nzira wagira ngo uhuye na marayika. Ariko ndebera ni shitani igenda. Manu uziko najyaga guhiga ibere gutya ngasanga ryagiye munsi y'igitanda akambwira ngo ni munsi y'igitanda. Imbeba bwo rya imbeba zirwanyeho. Nambare nyine nakundi mani. Ariko Manu mbega amabara yo muri ghetto mana yanjye. Ese ubundi abakobwa b'iki gihe bagiye bibaha. Ariko Kiroso. Sha nizere ko ubonye isomo utazongera kujya uhubuza umuntu wese ubonye mu nzira ngo ugiye kujyana mu mageto. Hari igihe uzatwara shitani kaguca umutwe noneho ugize Imana uratwaye telefone. Nabandi basore nkaye bajya babona isomo. Urumva? Sohoka se ugende.